matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Reka bayikaze ni mukuri iki kiganiro isonga mu kwesa imihigo mutegurirwa na Karere ka Gisagara. Umwaka w'imihigo urasatira umusozo. Imihigo ya 2017-2018 mu Rwanda irasatira umusozo. No mu Karere ka Gisagara nicyo gihe cyo kwishimira ibyagezweho haba mu bukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera. Reka uyu munsi turebere hamwe ibyishimirwa n'abafatanyabikorwa bagamije iterambere rya Karere ka Gisagara byagaragarijwe mu imurikabikorwa ry'abafatanyabikorwa ryabaye kwa 19 kugera kwa 2021 Kamena 2018 ariko kandi turebe n'ibindi byatashwe ku mugaragaro bizafasha abaturage birimo poste de santé n'ibindi Diteo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro mu kugera ku ntego kiyemeje akarere ka Gisagara kahisemo kwinjira muri urugamba n'abafatanyabikorwa banyuranye bahuriye ku ntego imwe yo guteza imbere akarere ka Gisagara muri iyi minsi twishimira ibyagezweho muri uyu mwaka w'imihigo wa 2017-2018 abafatanyabikorwa b'akarere ka Gisagara bibumbiye mu ihuriro JAF ya Gisagara bakoze muri kabikorwa ngo bishimire ibyagezweho ariko kandi binaho umwanya mwiza abaturage wo gukomeza kumenya ibyo batari basobanukiwe mu mikorere ya bamwe mu bafatanyabikorwa babo iri muri kabikorwa ryari rifite insanganyamatsiko igira iti gukorera hamwe na serivisi noze umusingi w'iterambere rirambye iri muri kabikorwa ryatangijwe na Madame Guverineri w'Intara y'Amajyepfo muri Shyankwano Marie Rose iki gikorwa cyabanjijwe no gusura ibikorwa by'abafatanyabikorwa aho buri wese yasobanuye ibyafasha imbanza bigwiza akarere ka Gisagara Karibu ibyo twigisha abo badamu twigisha mbere na mbere ikawa kuva mu gihombo kurinda igeze mu gikombe bamwe na bamwe bagenda babikoramo n'ubucuruzi buciriritse aho bashobora kujya ku nganda bakajyana y'ikawa bigitunge nyuma bakazaza bagasekura ikawa kuko nabyo turabigisha kuyitunganyiriza mu rugo noneho bakajya basangiza na bagenzi babo abafashe ijambo bose muri iki gikorwa bishimiye ibyagezweho kandi bahamya imbaraga zo kubishyigikira gukorana imbaraga no kunoza ibikorwa nibyo bizaba umusingi w'iterambere rirambye mu karere ka Gisagara JAF ni urubuga rufasha mu cyo twise accountability no kuvuga ngo wa muturage nyine dukorera akaza akatucarenga akatubaza akatwereka ibyo ashima n'ibyo anenga akatubwira ko yishimye cyangwa atanyuzwe bityo natwe tukamenya uko dutera intambwe tugana mu kunoza ibyo dukora kugira ngo wa muturage yumve ko anoze koko kuko ari we imiyoborere y'u Rwanda yubakiyeho ndagira ngo shimire kuri byinshi by'umwihariko ibyo mwakoze ibyo mwagezeho ariko by'umwihariko mbashimire uyu muco mwiza wo kumurika ibyo mwagezeho utazi ibyo yagezeho ntamenye ibyo azageraho utazi ahava ntamenye yajya ni byiza rero kumenya aho uri kugira ngo umenye n'ibyo ugomba kuzageraho bindi ubwo bukaba ari ubuzima dutozwa n'intore turusha intambwe nyakubahwa Perezida wa Repubulika adusaba ko ibyo dukora duhora tubyerekana duhora tubigaragaza kugira ngo tubiganireho ariko by'umwihariko ku isonga akaba ari umuturage tubikorera Guverineri Mureshyankwano Marie Rose yashimye abitabiriye iri muri kabikorwa ariko
asaba ko bakomeza kunoza ibyo bakora ndetse banatanga serivisi nziza mu rwego rwo kugera ku iterambere rirambye. Muri kabikorwa ndashimira cyane abafatanye ibikorwa kare ka Gisagara, ndashimira cyane abikorera imirimo itandukanye nabonye muri gukorera ahangaha. Nabonye hari imirimo myinshi mukoreramo yo kwiteza imbere, haba ubukorikori, nabonye inganda zitunganya ibikomoka ku buhinzi, ku bworozi, inganda mbese ziciriritse zikorera ahangaha mu karere ka Gisagara kandi zitunganya ibikomoka mu karere ka Gisagara. Ntabwo nshidikanya ko ibyo bizabafasha kwiteza imbere ndetse bikanateza imbere gahunda ya Leta y'u Rwanda yo guteza imbere no gukoresha ibikorerwa mu Rwanda, Made in Rwanda. Nshima cyane ko nabonye hano hari ibintu byinshi bya Made in Gisagara, mwihamashyi. Ariko n'abakora ibyo bakora bitandukanye ko nimaze kubivuga, nongera kubasaba kunoza ibyo bakora, gukorana umurava, gukorana umwete, hanyuma mukiteza imbere. Ibikorwa byagezweho ndetse muri iki cyumweru dusoje bigatahwa ku mugaragaro kugira ngo abaturage batangire kubibyaza umusaruro, ni Poste de Sante zije kuvuna amaguru abakoraga ingendo ndende bagana ibigo nderabuzima. Iyi Poste de Sante yatashywe abaturage kuva umunsi batangiye kuyikoresha ndetse bishimira cyane ko bagiye kujya bakora urugendo rugufi babona serivisi z'ubuzima, bityo n'imbogamizi yewe n'ingaruka mbi bashobora kugira kubera urugendo rurerure bagana Centre de Sante zikaba zivugutiwe umuti urambye. Papa Perezida Repubulika asaba ko ni ukuvuga ngo iterambere rigere kuri buri wese. Noneho umuntu utuye aha kujya kwivuriza hano ni ukwitsamura gusa agahita ahamagara muganga. Si ngwino unyumvire uko bimeze. Ni ukuvuga ngo imihigo uko ubuyobozi bw'igihugu bakorera imihigo namwe hariyo mugomba gukora, twese tukiruka igihugu kigatera imbere namwe mugatera imbere, ubundi niyo migambi. Nibwo bufatanye nyakubahwa Perezida wa Repubulika asaba ko buri wese agira mu ruhare. Ntabwo buri kintu cyose buri wese afite inshingano. Hari inshingano z'umugabo, hari inshingano z'umugore, hari inshingano z'abana, hari inshingano za Leta, hari inshingano z'abaturage. Bimwe mu byishimirwa n'abatuye akarere ka Gisagara mu mbanza bigwi bamaze kugeraho harimo na gahunda nziza zo kugera ku ikoranabuhanga, ariko bigamije korohereza abaturage muri serivisi bifuza umunsi ku munsi. Gahunda ya ikayi na igirinka ni zimwe mu zifasha mu gukurikirana ibibazo by'abaturage ndetse n'inka zatanzwe muri gahunda ya girinka munyarwanda. Uretse izo gahunda, hari na gahunda imaze gushinga imizi yo gutanga ubwisungane mu kwivuza hakoreshejwe uburyo bw'irembo, uburyo bumaze kumenyerwa. Mu gukomeza gushishikariza imbanza bigwiza akarere ka Gisagara gukoresha ikoranabuhanga muri gahunda zabo za buri munsi, abatuye Gisagara basuye na Minisitiri w'ikoranabuhanga maze imbanza bigwi zimumurikira urwego zigezeho mu gukoresha ikoranabuhanga ndetse ashimira intambwe bateye. Twabyakiriye neza kuko twabonye nta mbogamizi zirimo, biranadufasha byaranatworoheye, mbona bifasha abaturage. Twabyakiriye neza kubera ko biriya bintu bifite akamaro kanini, ntabwo ari kimwe nakuri ubundi yajyaga agenda akajya gutanga mituweli hariya kuntuze kuri banki, kuko byatindaga bikanatuma n'umuntu atabona serivisi neza hagashira igihe kinini kubera gutora umurongo. Ariko noneho umenye ngo ubu ngubu umuntu aragenda agahita ajya hariya ku hariya nyine habwe bashyizeho kuriya koranabuhanga hariya bise ku irembo, noneho bigahita bikunda. Uruzinduko rwacu muri Gisagara ruri muri gahunda y'ubukangurambaga mu gukoresha ikoranabuhanga twagiriye mu karere ka Huye ndetse na Gisagara, aho twakanguriye abantu kwitabira ikoranabuhanga insanganyamatsiko yiswe byikorere ku irembo. Ikigamijwe ni ukugira ngo dusugurire abaturage, tubereke ko bashobora gukoresha ikoranabuhanga muri telefone zabo bakabasha kubona serivisi zitandukanye zitangwa na Leta. Harimo kandi gukangurira abana b'abakobwa ko bafite ubushobozi no kwitabira ikoranabuhanga, hakabamo kuganira n'ibigo by'amakoperative ndetse n'ibigo by'ubucuruzi, tukabereka ibyiza byo gukoresha ikoranabuhanga cyane cyane ubucuruzi bukoresheje ikoranabuhanga, tukaganira n'abantu batandukanye ibyiza byaryo ndetse n'ibyo bakeneye kwirinda kuko mu ikoranabuhanga hashobora kubamo n'ibyaha.
reka bashimire mwe mwanya natwe mu kiganiro isonga mu kwese imihigo cy'uyu munsi. Uyu munsi twarebe hamwe bimwe mu bikorwa biri mu mihigo y'umwaka 2017-2018 byishimirwa n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara. Ibyinshi byagaragajwe mu imurika bikorwa ryafatanye gukorwa ryabaye kuva tariki ya 19 kugera 21 Kamena 2018 mu karere ka Gisagara. Iki ni kiganiro isonga mu kwese imihigo bugezweho n'akarere ka Gisagara. Jina Litewo Blaise Kigabo. Ibihe byiza kuri mwese. Itafari rimeze kuriya rwose nyagasani kw'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rero gakere nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere ryihuta pe